sinamubabaza ngo mvuge ngo nyina najye kwandagara ku musozi icyo wakora byose wambyariye umugabo kandi twabaye ko ntahanye wagiye papa muto najye muri iriya nzu ihari inyuma ya bapita hari undi muryango hari akandi karyamo ngo nagashamba urete ni gatoya nakajyemo amvire mu nzu ndakabura biseruka wanjye uyu nguyu ntabwo najya guturana ni mbuga ni zirara zimukera mu matwi imbwa ninjoro turaserekura urajya gutura muri uriya muryango bitari ibyo ngibyo urambira mu nzu mama muto reka hari tucyanzure ubwo reka twumve nk'uko mwaduhamagaye nk'umuyobozi bw'umudugudu muri uyu mudugudu wacu ndetse tubashije mbese nubona ko imbere y'abagabo twagira ngo tubanze nibura twumvikane mukecuru ngo ugomba kuva aha ngaha ugomba gukurikizwa ariko rero ni umugore n'umugabo niba babonye aho bagomba kugushyira nta handi ndabeshya papa muto ntabwo muri uriya muryango cyangwa kibe mu cyaro oya niba ari ntahari urabona ni umukecuru kandi ari kumwe n'umwana we nta handi yajya najye muri akariya kazu ko hariya hanze yega ni akazu kanini mumufashe mu murwayi inzu kuva gatatu kuri gatatu iyo nzu ni ntoya umva mudugu ntakubeshye ntagiye ntabibwira n'abahisi n'abagenzi kuva nagera ubu ufite utwambaro umwana wanjye ariyo muri aka kenda niko hano ukurikije guhindura imyenda yambujije hepfo na ruguru simba nuko nshobora kuba nahindura ngo mpindure umwenda none arimo arajya kujugunya mu nzu zimbwa hariya none uragira ngo mbigenze ni uragira ngo imbwa zijye kundira hariya uzinshumurize
igicuru ku nikimara kuniha oya nta kimurize nta kirubu ndirirende esindirirende Ni mu rwanda.
oya n'utuntu tutoze ikizi kibaba babesta kugira ko mukanya karegoze bari baraza gushyiramo intuza ya imizi cyane njo ubwo fara naye anaje mara ni ibintu byumvikana non dubbio che ci sia con noi non dubbio che ci sia con noi satambo kan shego ka hejo kugira na na nahuri na haje fani niki gituma uhora umpamagara umpamagara bya buri munsi ushaka guhura nanjye ushaka guhura nanjye muzihenzira usi waretse nko kubwira kinkinzanye kinzanye hano n'ibintu bibiri byonye ndageza kubwira nita nitahe by'amahane yawe itarabya hano bikwica n'aso cyo wahisemo ko duhurira mu kabaru bundi wagiye duhurire mu rusengero uzi wanjye satani zinjira mu rusengero nza kuri zi kuri satani gira vuba vuba nigende umuto ikintu cya mbere nyine ubwo wenda tutabanye neza ariko basi nagusaba imbabazi ko mu gihe cyose mutoni yari yaravuze none kumushakisha inyungu zanyu uvuze nyine reka mbanze wayiki ongera umbwire nyine mu mutoni nari nzana ari nubwo nyine nageza mu mutima urambiye nubwo nkanga ariko ndavuga reka mbanze mbwire nubwo unyanga ariko nyine none nje kukubwira ko ubusaba n'imbabazi nyine bana rakubiye mbere nyine gatuma byose abantu benshi babigenderamo ntabwo nyine bivuze ngo wari uzi aho Mutoni ari we Fanny Mutoni yari ari hehe hari wana son ariko ntasuri yageze ni nje nta nubwo nongera kubisubiramo nta n'icyo binantwaye nta n'icyo wanangira ubundi susi umwe na nyoko Ese ko ndewe ufite ubwo bitebya. Nimuratinyura mugore.
Eh? Gabutinya abagore. Arya no wazagusara nasha. Ageza majese namushatse shaka kitana basherisho kuguterura kwifotozanya. Kutso mara twiga dukinakina hano hose mu gashyamba. None dore byo bari kunkora. Senye mara neza. Nakiri ndi kwishyiramo byo kukubaha ndabona utabikeneye urabona ko ndi kugusaba imbabazi ndaza nicice bugufi n'unabyumva ubu none nako ndi kukwinginga mu muto ubyumve cyangwa ubyibone ni nawe bifitene nyo rambonera naje napfukamirije ni yambuye isura ya fani ngahorogoga ubu nako ndi kukwinginga ubyumve cyangwa ubyibone mutoni urumva akimara kugira ko kibazo mu tabushinzwe abakorora hano n'abahagenda hose Mutoni yaje wanje baza ngo yahaje byagenze gute Mutoni yahungiye kwa kamarade urumva kamarade kimarira kumenya yuko urumva uvukane na Mutoni ukabana mama urumva yahise amusora naho ibyo bintu babizi ntabimenya Yesa musora nkimbwa nk'amaheru umwana yaje yambaye gusa ibintu byamucikiye. Uranyumva? Nero ubwo ngubwo akigeri wanye ndamwakira. Ubwo twacuze umugambi nyine wo kubabeshya ko yapfuye. Buki. Amba kugiye n'umfate n'ushaka kumfata nanye nayikurura. Nanye nayikurura turi mu kabari. Ibintu bikindi kumva. Kamarade Mutoni. Mutoni wanjye yamaze ikintu ngiye ngusaba. Urafunguza kamarade twaramufungishije arengana urabizi nawe uri mu bamufungishije rero ibintu uri kwigira wizamura ntabyo nawe uri mu bamufungishije nubwo nyine twabeshye nyine natwe nyine twarahubutse ariko funguza kamarade kami utani yabaye kwa kamarade kami utani kwa kamarade munsi Ngowe ibyo wishongora tamari ibintu njye kukubwira. Ibyo wishongora wishongora wishongora. Nganye sindaya ugasebya mama ngo arasenye ngiki? Eh let's. Kami ngina nshebe. Ka. Hindaya soya bibiti. Isi andi ikora mu kabari. We ugende gakye. Urahanga aho gira. Mwazanye nzambe ngo mushishimure. Muri yesha isi hana kintu mwangira. Eh. Ntakintu mwangira. Nubwo mwaza muri 10. Ese mwaza muri 30 ntakintu mwangira. Watuje madam. Umva. Njyewe ni gihene nziritsi ndi we. Ni cyane ruhande. Asa nkuruho nyira rutabavugisha abantu. Wakoze iki fane? Wangiye utumara fane? Ni ngeze wamugize cyangwa ahubwo wowe ubwawe ni wamwire ba. Mana yanjye. Watumye yanga? Mana yanjye. Mana yanjye. Mana. Tumba na. Bawe ndashaka kukureba mu maso ngo
Mbabarira ufunguze umugabo wanjye. Abasimu bashe. Bashe. Funguza kamarade kuko gutona shaka kubatwije none ubu. Mamko, icara ngasindire. Wimfukamira we. Bapfukamira imana y'ubujo. Icara. Ariko cara, wumvishije ariko? Wumvishije. Kamarade gutoni. Fani buretse ijambo kuri. Ndirirenderwa. Ndakwiriye gufunguza umugabo wanjye.